Mwaramutse, umwaka mushya muhire. Ndashaka rero kugira inama abantu abo ari bose bari guteganya, ndetse abasore bari n'abasore bari n'aba single fathers bari guteganya gushaka abagore umwaka utaha. Buriya hano muri iki gihugu 95% y'abari bahari ni amabandi, 5% nibo bazima, kandi abo 5% biragoye kubabona. Urumva, mukurikira ubwiza, Abanyarwandakazi ni beza pe. Abakobwa beza bari muri iki gihugu ni nk'inyanya z'ibimene, bari everywhere. Uratambuka ukabona umwiza, wagera imbere ukabona umurusha ubwiza, wanasara. Ariko uko bagaragara inyuma ntabwo ariko bameze imbere. Ni nk'uruvu. Uramufata umushyire mu rugo rwawe, urata ko washatse umukobwa mwiza, wenda n'ubwo bukwe bwabahenze kugira ngo wemeze abantu cyangwa umunezeze. Nagera mu rugo rwawe, nyuma y'igihe gito aguhinduke, usange urusariyemo. Niyo mpamvu gatanya zabaye nyinshi, ingo zisigaye zihoramo amarira. Kandi noneho aho ibintu biri kubera bibi, nta nubwo baba bitaye no kuba bagiye kubakomokaho cyangwa inkuru bazasiga imusozi. Reka da, kubera ko bano bakobwa abenshi nta n'umwe abenshi ntibari iwabo, bari mu mageto, bamenyereye kwimenya kandi bashaka kubaho ubuzima buhenze. Ubwo buzima buhenze ni amafaranga, bisobanuye ngo no kuyashaka barabizi mu buryo butari bwiza, kuko benshi si abakozi. Uzabibona rwose, abenshi bigaragarira ku mbuga nkoranyambaga, bafotora hirya no hino, ugasanga n'ibyo bari gufotora bariye si banabyiguriye, cyangwa ugasanga nimba ari no muri iyo resitora avuga ati yiguriye, ugasanga abagabo bishyura fagitire ni nka 20 kandi utabizi. Rero musabwe kwitonda. Musabye kugira gute? Kwitonda. N'uwo mupartner wari ugiye gushaka, atangira umuspyinga, atangira umugenzure, kuko bameze nk'uruvu. Bafite ukuntu rero bapaintinga amasura yabo, bakaraba ukaza kubona bamwe bameze nk'inkende cyangwa baranashaje, baranasaza, bapaintinga ya mafaces yabo ukagira ngo utoraguye umuntu muzima ukiri na mutoya, kumbe n'abakecuru. Bamwe amada bayamariye muri toilette. So icyo mbagiraho inama ni iki rero: mwitonde mbere yo gushyira imbere gushaka abagore, ahubwo mushyire imbere gushaka amafaranga, muharanire kwigira, kandi mujye munayabima kugira ngo nabo bahindukire bajye gukora. Rega nta bimuga bibarimo, bagende bakore bigire. Buriya amafaranga ajya aho ayandi ari. Ese ubundi ni gute uri gushaka gufata umugore unakennye, umwana w'umukobwa unakennye uri aho ngaho, ngo umushyire mu rugo, umuhindurire ubuzima, umukize? Ni hehe wigeze wumva umukobwa wafashe umusore ukennye wakize, akamuhindurira ubuzima, akanamwubaha, akamugira umugabo we, ubuzima bw'uwo mugabo bugahinduka? Ni hehe mwabyumvishe? Ntahahari. Mu gihe ntahahari rero, mu gihe ugitegereje uwo muntu muzima, irinde guhubuka. Nimba ushaka ahazaza heza, irinde guhubuka, irinde kwirukira ibyo urimo urabona, irinde no kumva ibyo uri kubwirwa, kubera ko bano bakobwa bari hano hanze bo bakwereka icyo ushaka kubona, banakubwira icyo ushaka kumva.